Yo nebyu mwana antera gahinda. Kubera yuko uyu mwana yari umwana muzima shimishije. Mbo ikindi cyakabiri ubutunzi twari dufite. Bari dufite amatungo hirya no hino turayagurisha mu nzi ibintu turasabona ko nta kintu gisigayemo. Uyu mwana ari we utumye ibintu bishira none ntari no gukirana ni ubushobozi bwanjye bunaniriwe aho ntabashije no kuba nagera ku iherezo ryo kugira ngo akire. Rero iyo murebye mba mbona agahinda kanishe cyane kubera ko ari n'igihe nsaba n'ibyo kurya simbibone. Ararwaye ameze gutya natekereza kuri papa we ibyo ni ibindi bibazo nta muntu uri bumfashe najya mu buyobozi bakanteragana mu kunteragana na kwikubita ku mwana wanjye nabwo nkabona ndababaye nkaburi yonjya. Nababyeyi mwe ndababaye cyane nge ubu ngubu imiryango ikwakirite imiryango yarampaze bakubwiye ko impyiko zifite icyo kibazo ubundi hari igihe ko mwavuga ati impyiko zarangiritse cyangwa zirimo amazi impyiko zifite icyo kibazo utubwije ukuri mu kibazo bakubwiye ko zangiritse ngo zabaye ifu zabaye ifu ubwo rero ni ngiye niziziye n'ubu ngubu iyo nkiba mfite ubushobozi nakamujyanye urabona ko amazi yuzuye mu nda ubundi bakamuvoma akagabanyuka kuko iyo ari gukorora gutya ni amazi aba yashyikiriye ibihaha ngira mbasuhuze mwese amahoro y'imana abane namwe abakurikiye ifunguro tv mugubwe neza cyane yesu yongeye abaho umugisha cyane nizere ko mumeze neza aho muri hirya no hino mu mpande enye z'isi abanyarwanda nizere ko mwaramutse neza abari hirya no hino mu mpande enye z'isi abari i burayi abari muri amerika n'abandi benshi badukurikiye bicecekeye batatwereka cyane cyane aho bari nizere ko yesu akomeje kubarinda kuko mu gitondo n'umugoroba iyo nsenze iminsi yose mba nifuza kubasengeraho imana ikomeze ibandindire kandi ibahe umugisha ndabizi muri inshuti zanjye muri benshi hari ababimbwira mukoresheje ijwi ryanyu abanyandikira mumba hafi mujya mubimbwira kandi bituma nongera kwigirira icyizere nkavuga ko imana yamamagariye uyu murimo iri kumwe nanjye nanjye ndabakunda cyane rero nk'uko nabibabwiye naje kugira ngo dufatanye umurimo w'imana twongere dukorere imana twongere twibwe ko imana yacu ishobora ibintu byose nk'uko mu nzira rero nitwa ingabire mukamunezi francine mu mablessing ndi umubyeyi yesu yagiriye neza ariko nkaba mfite ubumuga bwo kutabona niyo mpamvu kenshi na kenshi nkunda kwibanda kuri bagenzi banjye bafite ikibazo cy'ubumuga nk'uko mubireba rero uyu munsi twasuye uyu mubyeyi twicaranye n'uyu mwana nteruye umwana ndamukunda cyane agegegaza ku nsura simubereke ariko njye namusuye kugira ngo mubereke kugira ngo namwe imana imubahereho umugisha reka twakire mama we adusuhuze asashimwe cyane amakuru kuri kuvuga buhoro twakubwira abantu badukurikiye nitwa Dusabimana Karitasi ndi umumama w'abana batatu harimo umuhungu uyu urwaye nkaba ntuye mu murenge wa Kinyinya akarere ni Gasabo umudugudu ni Muhororo akagari ni Kagugu nanjye nkaba nirijwe no kubakira muri uru rugo murakaza cyane uyu mwana warwaye ni uwa kangahe wa gatatu ni uwa gatatu ubwo abandi bakuru babiri nta kibazo bafite imana ibagirire neza cyane kandi twizere ko uyu mwana azakira hanyuma twagusuye nyine kandi uratubwiye ngo nijuge nuko twakira muri make ndagira ngo utunyuriremo mu buzima bw'uyu mwana wawe ese uyu mwana arwaye iki yafashwe ryari mbese utuganirize utubwire ku buzima bw'uyu mwana wawe uyu mwana yafashwe mu kwa mbere kwa 2018 yavutse ari muzima icyo gihe yarakinaga yaranagendaga nk'abandi umva ko yari mukuru kuko yavutse 2015 ukwezi kwa karindwi ubwo umwana aza gufatwa n'uburwayi ndavuza centre de sante ndavuza nyine urahari igihe ugenda bakaguha imiti ukagenda ukamuha iminsi nayo ari kugenda biza kugera aho ngaho ngera
Kibagabaga ivuriro rikuru rikurikiye Centre de Sante naho birabananira bibanuniye bamutransfer njye se hashika iyi myaka yose niho nyimaze umwana bambwira ko afite ikibazo cy'impyiko n'umuvuduko w'amaraso uri hejuru kandi akaba afite no kubura amaraso ubwo nibyo rero nari maze imyaka mfuza none ubu ngubu yaguye muri krize cyane kubera ko noneho nta mitiweli mfite natinye kumujyana kwa muganga batamfungirayo urabona ukuntu yabaye nyine nta bushobozi ubwo byageze aho ngaho papa we nawe agera aho ngaho abona nta bushobozi nta kazi umwana ari mu nzu ameze gutya nta kintu ari bumumarire agenda mbwiye ko agiye mu kazi ntabwo yagarutse sindongera kumubona ntabwo nongeye kumubona tukiri kuri papa we iyo umuhamagaye yakubwira ngo iki ntabwo ajya anyitaba agakwita bamaze yakinganye iki ntanyitaba yagiye mu kwezi kwa munani ku mwaka washize yesu umwana w'imana arangije umwaka arangije umwaka uyu mwana ubundi yarwaye afatwa wabonaga afashwa ate yarwaye iki afatwa imbere cyane yabanje kujya njya kubona nkabona umwana aragagaye akagagara neza neza agafunga amakofi akirambura agakonja namujyana kwa muganga bakambwira ngo ni malaria y'umusaraba ubwo biza kugera aho ngaho noneho uko bakambwiye ngo ni malaria malaria baza kumbwira yuko noneho ngo hajemo impyiko nuko nizo nkivuza ubu ngubu nyine nkaba ngeze ku rwego rw'uko nta bushobozi bwo kuba namugeza kwa muganga wenda ngo bagume bamukurikirana uyu mwana se bakubwiye ko impyiko zifite icyo kibazo ubundi hari igihe ko mwavuga ati impyiko zarangiritse cyangwa zirimo amazi impyiko zifite icyo kibazo utubwije ukuri mu kibazo bakubwiye bambwiye ko zangiritse ngo zabaye ifu bakubwiye ko hakorwa iki kugira ngo uyu mwana akire dogiteri umukurikirana nuwa Faisal kuko se yashikanaho naraharenze yambwiye yuko kereka agiye nko mu Buhinde impyiko bakazihindura bakamuha izindi zindi mu bakamuha izindi turi Imana Imana ishobora byose niyo ifite kwera no gukiza mu biganza byayo kandi ndabizi ko Imana ishobora byose ubundi sanze usenga mbere nari umugaturika ariko nyine ndi umupagani ntabwo najyaga njya gusenga ariko uyu mwana yararwaye agera kure ageze kure ndavuza ubushobozi burancirana mu kuncirana ndavuga uti njye njya gusenga najyaga njya mu biterane nyine by'abadeferi nkabona abantu bari gutanga ubuhamya bo ndavuga ngo ubushobozi bunciranye nanjye basi reka njye gusenga wenda Imana hari ikintu yankorera narasenze nkajya nterera imisozi hehe hose intare ndazurira nyine Imana ikambwira ati ndamukirije ndaguma ndategereza n'ubu ndacyarindiriye ariko gusenga nari ndi no kwigira n'umubatizo nza kujya mu bitaro ntari nabatizwa ubwo rero n'ubu ngubu ntabwo ndabatizwa sindabohoka ngo mbone uko ndongera nkajya kwiga wavuye mu bitaro ryari hashize umwaka Uwe mu bitaro hashize umwaka uvuyeyo uyu mwana umaze kubona ko birenze CH byanze Faisal ariho bigeze ninde ugufasha ubusanzwe nta muntu ufasha n'ubu ngubu mvuye ku murenge wabona ko nari mfite agashakoshi karimo impapuro ku murenge nari nababwiye nti byibuze dore na mitiweli igiye kurangira nimumfashe muri ukuntu mwantangira mitiweli cyangwa se munampe n'amatike byibura ngende mfatishe ibyo bizami bamuhe niyo miti yo kumworohereza kuko hari imiti bajyaga bamuha imufasha kubyimbuka ubwo sosiyale aguma ambwira ati ejo n'ubu nari mvuye yari yambwiye ngo nzi uyu munsi none arambwiye ngo nta mafaranga ngo bafite ngo ninjye ku karere ndavuga se ndajya ku karere nta n'urupapuro mumpaye kugira ngo ngende nerekane ko mvuye ku murenge nyine bibananiye ngo genda gutyo ngo barakwemerera ubwo rero ninjye niziziye n'ubu ngubu iyo nkiba mfite ubushobozi nakamujyanye urabona ko amazi yuzuye mu nda ubundi bakamuvoma akagabanyuka kuko iyo ari gukorora gutya ni amazi aba yashyikiriye ibihaha iyo miti mugabanyirize igura ngahe ntabwo mbizi kubera ko nayifataga ku bwishingizi kandi banyandikira imiti myinshi ku buryo bapakira mvelope kuzura ubwo rero ntabwo namenya ngo uyimugabanyiriza gusigura ngahe iyo urebye uyu mwana wumva umeze ute mu mutima ukurikije ko uyu mwana afite imyaka hafi irindwi itandatu yakagombye kuba yiga wiyumva ute iyo ureba uyu mwana ubyakira ute iyo ndebye uyu mwana antera agahinda kubera yuko uyu mwana yari umwana muzima ashimishije
bo ikindi cyakabiri ubutunzi twari dufite bari dufite amatungo hirya no hino turayagurisha mu nzu ibintu turasabona ko nta kintu gisigayemo uyu mwana ari we utumye ibintu bishira none ntari no gukirana ni ubushobozi bwanjye bunaniriwe aho ntabashije no kuba nagera ku iherezo ryo kugira ngo akire rero iyo murebye mba mbona agahinda kanishe cyane kubera ko ari n'igihe nsaba n'ibyo kurya simbibone ararwaye ameze gutya natekereza kuri papa we ibyo ni ibindi bibazo nta muntu uri bumfashe najya mu buyobozi bakanteragana mu kunteragana na kwikubita ku mwana wanjye nabwo nkabona ndababaye nkaburi yonja nkababyeyi mwe ndababaye cyane nge ubu ngo imiryango ikwakirite imiryango yarampaze n'ukuvuga ngo mbere bajyaga wenda byibura nka mama wenda akavuga tereka nkuhe n'udufaranga ujye kwa muganga ariko ubu ngubu imyaka ishize barampaze nta n'umuntu nkibwira ko ndwaje kubera ko ndabahamagara ntago banyitaba niyo bumvise ko ari telefone bayikura n'agahinda gakomeye ubundi mu buzima busanzwe mutunzwe n'iki n'uyu mwana mu buzima busanzwe urabona VUP yari iriho ubwo hari igihe umuntu yanyiheraga nk'ikiraka wagendaga ugahinga nyine mu muhanda bakaguha igihumbi saa sita ubwo nkaza nyine nkabasha kugaburira umwana namusize mu nzu ameze gutya nirengagije ko nshobora gusanga yanaturitse ngo nkavugane ashobora kunsaba ibyo kurya simbibone ubwo nkagenda nkakorera icyo gihumbi none nayo barayihagaritse simeruka kuva muri uru rugo mbese no kubaho nako ntako dufite sibye ko nta yandi mahungiro kuko nagiye no mu cyaro nagerageje kujya mu cyaro ndavuga nibyibura mu cyaro yajya abona nibyo kurya ndavuga nti reka mve muri Kigali njye mu cyaro nageze mu cyaro maze y'ibyumweru bibiri umwana yarabyimbye arabyimba kuruta naho ngaho mubona mbonjya kwa muganga Centre de Sante aho mu majyepfo biti gitwe bampa transfert njya ku ivuriro rikuru mpageze barambwira ati uyu mwana asanzwe arwaye gute nubwo afashwe bimeze bite ndabasobanura ndababwira nti umwana asanzwe arwaye yivuriza i Kigali ko ariho nabaga ariko naje naho ngaha mu buryo bw'ubuzima bw'imibereho i Kigali narananiwe ngo barambwira ati rero nta kintu hano twakumarira turagutaransifera n'ubundi dogiteri wawe nimero zurazigira ndazigira baba baramuhamagaye baramubaza ati umwana witwa Chanel uramukurikirana ndamukurikirana ati bameze ute ati ubu tuvugana ameze nabi ari mu ntara y'Amajyepfo ejo bundi bari bafunze kovide buno bwa kabiri bamfungiyeho naragiye mu rugo ubwo ngubwo yahise bavuga ati muhe transiferi mumuhe ambiransi muzane i Kigali muri rejansi muri CHK ngiye ndamusangaho mu gitondo ubwo nibwo bahise banzana bamvana mu cyaro ubu no mu cyaro sinajyayo kubera ko ngiyeyo sinabwo ndajya ngera CHK ni ukuvuga ko mbayeho muri uyu mujyi nk'agahato nta byo kurya ntatsi nta n'imibereho nta buzima ku bw'agahato k'uyu mwana kugira ngo mbone byibura n'umugiraneza wampa n'amake nkasimbukira CHK ariko ngiye mu cyaro nkavuga ni wenda tujye turya n'ibyo bijumba ntabwo nawe yahita apfa kandi kwihuhurira umuntu ntabwo nabikora nzaguma mbane nawe gutyo turare hanze tugire gute ariko nzaba inaha ngaha kugeza igihe imana ishyireho iherezo Imana ikomeze kwihanganisha kandi Imana itajya ibura icyo ikora igira ikintu ikora turi kugenda tugana ku musozo nagira ngo nibaze uyu mwana ubundi arya iki uyu mwana ararobanura ubundi kintu arya arya umuceri umwana arya ubugari wenda n'utwo dusambaza n'izo nyama n'utwo turagara nibyo bintu abasha kurya ibindi ntabwo ajya birya ibindi ntabwo ajya ntabwo abirya cyane ko yanavutse ibyo bintu tutabirya ubu ugize amahirwe yo kubona umugiraneza wagira ikintu agufasha ukurikije ubuzima ubayemo n'ibibazo ufite n'uyu mwana wawe cyari kubazwa ukagira amahirwe yo guhura n'umuntu akakubwira ati gira icyo nsaba kimwe mu byo ukeneye wamusaba iki namusaba ko yamfasha kuvuza umwana gusaba kuvuza umwana icyambere ubwo ni mitiweli ikindi ni ukumugurira imiti yo kumworohereza ubundi akabaho kumukurikirana kugira ngo bamenye ikibazo nyirizina afite bakubwiye ko mu buryo bwo kumuvuza bwiza wamukurikiranira hehe bambwiye ko ari mu Buhinde kuko mu Rwanda byarananiranye byarananiranye ni ukumuha utwo duti two kumworohereza ni ukuvuga ngo mu Buhinde nibo bagomba kugira icyo bamukorera katubiharira Imana tunabisengere tunabibwiye abantu buriya Imana ishobora byose ifite uko izabigenza umwana waramutse akize urumva washimira Imana mu buhe buryo njyewe na mbere nkitangira gusenga nabwiye Imana nti Imana
umwana wanje mbonye akize ikintu nakora ngiye ntago nakwiyemeza ikintu ntashoboye kuko icyo yigiye imana ugomba kugikora narayibwiye nti ngiye umwana wanje aramutse akize n'ukujya ngenda aho ngiye hose natanga ubuhamya bw'ukuntu imana igira neza ukuntu imana itabara itita ku muntu icyo ari cyo cyose nakina igire yitaho nakina igishingiraho nicyo kintu ngiye nahigiye imana kandi mfashije kamukiza rwose ngiye nahigura umwana w'umwijuru zabikore abandi bana bariga se andi bana umwe yiga mu cyaro kigali nabwo nabibona ubushobozi umwe niwe wiga inaha mwese murihira gute kandi nawe ntabwo ndamurihira n'ubu bampaye urupapuro nari nteganya kujya kureba diregiteri nkamujyanira n'uyu nguyu akara ko nta kintu nanjye ntako nimereye wenda yagira impuhwe turimo kugana ku musozo rero ndagira ngo ushimire umuntu wese ukubonye utekereje kugira ikintu agufasha kubwo uyu mwana wawe urumva wamukubwira iki ikintu nabwira umuntu udukurikiye uwagira umutima utabara imana yaba yaramuhaye umutima w'impuhwe wo gufasha abababaye n'indushyi namushimira imana ikamuha umugisha kandi ikamushyigikira mu byo akora kandi ikagomeza kumuha umutima w'urukundo akajya afasha abababaye kandi namwe nkaba mbashimira by'umwihariko mwe mwatekereje kuza hano nta wundi wigeze angeraho mwe mubitekereje mukaba muhageze imana ibahe umugisha nabashyigikire hari abantu benshi mutureba mukadufasha mukadufashiriza ababaye abarwayi mukabadufasha kubavuza hari abo mugenda mudufasha kenshi tujya tubona ineza y'imana ku bwanyu kandi imana ibahe umugisha uyu mama rero nawe turamuberetse uyu mwana witwa Chanel afite imyaka 6 mwabibonye ikibazo afite gikomeye ndabinginga ku bw'imbabazi z'imana imana ibakoze ku mutima wese bakora ku mutima n'imana imana ikabafasha uyu mwana akaba yabona n'imiti yo kumwoherereza akabona mitiweli cyangwa kimwe akaba yanabona n'icyo kiro cy'ubugari turabashimiye ku bw'ibyo byose ndabizi ko imana ijya bakoresha nta bintu bindi murebyeho imana ibahe umugisha cyane amahoro y'imana abane namwe ariko mbere yo gutandukana numva twasenga imana kuko ejuru y'imbaraga z'abantu hari imbaraga z'imana imana ikagira icyo ikora ku bw'uyu mwana mana y'icyubahiro mana y'imbaraga nyinshi uri mu ijuru ry'amahoro uri mu ijuru ry'ikiranuka uyu mwana si we wenyine wakorera ibitangaza natwe twagiye tukubona mu gihe kirekire twagiye tukubona mu buryo budasanzwe twagiye tukubona wigaragaza twagiye tukubona werekana imirimo n'ibitangaza twagiye tukubona uhaguruka ukicaza ibiduhagurukiye twagiye tukubona ushize indwara twagiye tugendana nawe mu misozi n'aha twaje ndakwinze kugira ngo ngemerere utwumvire gusenga uri Uwiteka Imana ari ryo zina ryawe ibintu byananiye abaganga ujye ubishobora ibintu abantu badashobora ujye ubirangiza urugamba abantu batarwana ujye ururwana ibibazo abantu batahindura ujye ubihindura mu izina rya Yesu Kristo turambitse ibiganza kuri uyu mwana ndamusengeye kuko wavuganye nanjye ko ninguhamagara uzanyitaba haleluya waravuze ngo nitugutabaza uzadutabara mu ijambo ryawe abwera mirongo ngo nabaza ndagutabara umwereke ibikomeye birije utamenya uri Imana ijya yimura imisozi itabimenye uyu mwana nubwo imiryango yabataye uyu mwana nubwo papa wabo yabasize ariko uri Imana itabasiga nyemerera ukore kuri uyu mwana ugaragaza imbaraga zawe mu baturanyi bihinduka babone kuri Imana kora igitangaza mu miryango bamenye kuri Imana kora igitangaza abantu bose bamenye kuri Imana uri Imana ikiza uri Imana itegeka uri Imana ishobora ibintu byose uri Imana idendurwa n'iminsi cyangwa ibihe tutaki destanso binifo uri Imana itaginanirwa n'ikintu na kimwe twebwe byatuyobera kuko ntabwo tuzi inzira zawe zirenga 1000 uherengagize gukiranuka kw'ababyeyi be ubundi ukoreshe gukiranuka kwawe umukoreho uhereye ku mutwe umukoreho uhereye ku mutwe ubyimbure mu izina rya Yesu ubyimbure n'aya maguru uri Imana ikiza uri Imana itabara hereza gukomera mama we mwambike imbaraga cyane ubaye gukizwa no gutunganira Imana kandi utange umugisha mu buryo bwose uyu mwana umukoreho n'umukoreho tuzagushima turatandukanye ku bw'imibiri imbaraga z'Imana zikomeje gukora nsengeye buri muntu wese ubonye iki kiganiro umuntu wese wumvishe iby'uyu mubyeyi akagira inzara n'inyota byo kumusengera akagira umutwaro wo kumutura Imana akaba yifuje kugira ikindi kintu yakora mwami ndasabira abantu bose umugisha kandi izina ryawe rihabwe icyubahiro ku bw'aba bantu badukurikiye mbisabye Imana Data mwize nizeye mu izina rya Yesu Kristo urakoze amen
hasigaye ikintu cyo gutanga nimero yawe tanga nimero yawe ubwira abantu nimero yawe kugira ngo umuntu azakena ubwira ngo ihangane cyangwa kugira bahubwira ati ngo hahite kujya kwa muganga bahe nimero yawe kandi iri muri mobile money nimero yanjye ni 0732 99 90 subiremo 0732 99 90 yego murakoze abantu badukurikiye mwese mugubwe neza nimero z'uyu mubyeyi mwese ushobora kumuhamagara nk'umubyeyi mugenzi wawe ukamubwira komera ushobora kumuvugisha mbese ukamubwira ko uzajya unamusengera muri byose imana ibahe umugisha murakoze rero ibiganiro bya ifunguro tv byo nibihoraho turacyari kumwe namwe imana ikidutije ubuzima amahoro y'imana abane namwe